Uruhande rumwe Eme yabaruhiyeho. Taruha yazaga hano gukora iki? Uzanga urugo si urwawe, uri kumva? Reka watunaye ngo niwe ushinzwe kuvoma, nta n'isoni. We nta maboko ugira, nta mutwe ugira wo kwikorera nk'uwo afite. Nanjye nta mutwe mfite wo kwikorera. Ngo ziba. Eme, nguhaye uburenganzira, amazi yawe ajya yogwaho n'uwo ushaka. Ikindi nabyo bijye bifata ijerekani bijye kuvoma. Hari ikindi uretse kuva kuzerera? Wamubona nikoreye injerekani ku mutwe ngiye kuvoma, yavuga ngo iki? Uyu mwana ari ahangaha. We bavuga iki yagiyeyo? Ni umwana ari. Ubwiza umurusha. Ndamuruta imyaka, ntabwo yakwikora. Ntukavugiremo, wumvishe ko uri kuzamura ukuntu rireshya, uraterana amagambo nanjye. Wowe ndakubwiye ngo ufate ijerekani ujye kuvoma. Niba ushaka koga, fata ijerekani ujye kuvoma. Nta soni, mwariteretse mwigize ibisabo biteretse aho ngaho. Nibyo umuntu adakora kuko abonye mwigize ntakorwaho, mwagira ngo muri amata yenda kuvura. Nta soni, mbere yo koga ufate ijerekani ujye kuvoma, ntagukorere ku mazi. Ikindi nawe ntugire ikindi wongera gukora, babikore nabo. Reka narabaretse, namwe mwariteretse mwigize amashyano. Reba ukuntu ndebera ku rutugu, nagukubita ingumi bakansaka inyundo. Ntundebera ku rutugu, nta soni. Ndakubwiye nawe ngo genda woge, nawe ujya aho ushaka cyangwa unaryame, babikore babe aribo bateka. Bwiteretse bwigize ishyano, ntabwo ari uwacu. Ese muzi muzarerwa na bandera? Si urebe ukuntu utumye mama wanjye antuka. Njyewe nawe tugiye kuba banzi biriwe neza gutya noneho. Ubundi se Ujye njye. Twara abakunzi njye nawe. Ujye njye. Nawe urye uhaga. Ahubwo nanjye kanjye koga, njye gutembera cyangwa ndyame, kandi umunsi ugerageze uteke ibiryo bitarimo umunyu mwinshi. Ndetse ngende umukozi wanyu. Nkamara nuko twose mutararya zigakompana. Iyo kabuye urya kwica. He, kandi turaba tureba uwo bari bwice.